Ntabwo yari umuyobozi w'ikirangirire, nta nubwo yari umwarimu wamenyekanye, ntiyari n'umunyabwenge yewe uzwi n'isi, ariko yari azi ikintu kimwe abantu benshi batazi. We yizeraga ko ubuzima budahindurwa n'amagambo menshi, ahubwo buhindurwa n'ayo wumvise mu gihe gikwiye. Aya si amagambo asanzwe. Aya magambo ntavuga amahirwe, ntavuga abandi bantu, ndetse ntavuga n'impamvu cyangwa se inshingano. Iyo wemeye ko uri umuyobozi w'ubuzima bwawe, utangira guhindura amahitamo yawe. Iyo wahinduye amahitamo yawe, uhindura icyerekezo. Se haba hari icyo uhora ushinja ubuzima bwawe, igihe cyangwa amahirwe, ndetse n'abantu bakuri iruhande? Ese byagenda gute uramutse umenye cyangwa se wemeye ko ari wowe ufite inshingano z'ubuzima bwawe mu biganza byawe? Njye wumva nitwa King Gedeon, ndabasuhuje. Uyu mugabo yakundaga kuvuga ati: "Bamwe mu buzima bwawe bakuvugisha kubera ko babuze icyo bakora, ariko abandi bareka ibyo bakora kugira ngo bakuvugishe." Niyo mpamvu mwana wanjye nkubwira ngo uzitwararike mu gihe uri gutandukanya aba bantu. Icyo bakwangira cyane nicyo babura. Gusa kubera ko nakugiriye inama, ntabwo ari uko ndi umuhanga kukurusha, ahubwo ni uko hari ibyo natinyutse gukora wowe utigeze ukora. Yarongeye arambwira ati: "Kandi uzambare neza ndetse no mu gihe uri wenyine, kubera ko ugomba kwihereza icyubahiro ukwiye." Uburyo bwiza bwo gutuma imbohe idatoroka ni ukuyumvisha ko aho iri atari muri gereza. Ati: "Kandi mwana wanjye, niba ufite imbaraga zo kwiyicarana muri resitora ndetse no kwiyicarana aho barebera filime muri sale, nta wundi muntu ukeneye kugira ngo aze akunganire mu byo ukora, kandi n'ubundi ibyo usanzwe ukora byose ubyikorana." Yarongeye aragira ati: "Kandi mama yigeze kumbwira uzarire ku kigero icyo ari cyo cyose ushaka, gusa mu ntekerezo zawe uzahozemo ko nurangiza kurira utazongera kurizwa n'icyakurishije ukundi. Cyane uzigira uwo utari we, cyane uruziga rwawe rwo kwizengurukaho ruzangana, ndetse cyane uzigira uwo uri we kandi ukaba umunyakuri, niko uruziga rwawe rwo kwizengurukaho ruzagabanuka." Ibi ngibi ni ibintu twese dusanzwe tuzi. Amwe mu magambo yambwiye yankoze ku mutima cyane, yaragize ati: "Ikaramu ishobora gukosa. My friend, listen to this again. Pen can do a mistake." Ndetse na kereyo yo ubwayo nayo ishobora gukora ikosa. Ariko amakosa y'ibi byose aho bitandukanira ni uko kereyo yo ifite inshuti nziza ariyo gome. Inshuti za nyazo mu buzima bwacu nizo zishobora gusiba se cyangwa guhanagura amakosa twakoze, hanyuma zikatugira beza. Atari uko tudakora amakosa, ahubwo ari uko tugaragara nk'abafite agaciro imbere yazo, ndetse ko n'ibyo dukora bituma bagira agaciro. Rero bo ntibishimira kubona twakosheje cyangwa se twakoze ibindi bintu bitajyanye n'umurongo bo bashaka. Icyantangaje cyane ni uko yambwiye ko buriya ngo umujinya ukabije cyane wa mbere kuri iyi si uturuka mu mutima w'umuntu mwiza. Ngo barawubika igihe kirekire bagaguma batuje, ngo barababarira kugeza cya gihe batakibashije kubikora. Niyo mpamvu mwana wanjye utagomba kuzasunikira umuntu mwiza kugeza azagukorera ikintu kibi cyangwa se yifuza gukora nabi. Kuko iyo atekereje gukora nabi, ibyo atakoze byose muri cya gihe yari afite umutima mwiza abihuruturira kuri wowe. Ubwonko bwawe ni nka rukuruzi, nutekereza ku byiza uzakurura ibyiza, utekereza ku migisha kandi nanone n'ubundi uzakurura imigisha, ariko nutekereza ku bibazo, ibibazo bizakubana byinshi. Buri gihe uzaharanire kubaka intekerezo nziza kandi uzagume mu cyiciro cyo guhora uhamye mu bitekerezo. Kunywa amazi menshi bituma utita ku bucucu ndetse n'ibibazo by'abandi, kubera ko ngo iyo babirimo ndetse n'iyo bari gusagarara wowe uba wagiye kwihagarika. Stay hydrated, my friend. Intsinzi iza gake gake yagura imyitwarire ndetse n'imitekerereze ya muntu, ariko intsinzi ije yihuta izana kwirata ndetse no kwiyumva mu bandi. Kumva ko uri hejuru y'abandi ndetse no kumva urenze cyane bizagusunikira kugukora cyane kugira ngo ugere ku gasongero, ariko a good character will make you stay there. Ikiganiro cyacu ni aha tugisoreje. 99% baragiye, ariko wowe uri 1% b'abasigaye kugira ngo babashe kumenya byinshi bihishwe muri ubu buzima. Niba ubu butumwa bugufashije, ntubwihererane cyane, ahubwo urebe mugenzi wawe wa wundi w'inshuti, umusangize kugira ngo nawe abashe gukura mu buryo bw'imitekerereze, imikurire ndetse n'imigenzereze y'ubu buzima. Mwari kumwe, nitwa King Jideo, nawe ubutaha.